nugira ubushobozi bwo kwakira ibije nta gihunga ukarekura ibigiye nta gahinda ukagira ubushobozi bwo kumenya kurera abana kuvura abasazi no kwishyura fakture z'ibyo bangije ukagira ubushobozi bwo kumenya kuzingura inzoka ku gisabo ukica inzoka igisabo kakirengera uzabaho wishimye kandi ubane neza na buri wese nubwo atari itegeko kubana neza na buri wese ariko abagukikije bazakubona mu ibyishimo tebe kutampamagaye uyu munsi byagenze bid ariko se we wamuhamagaye basi kugira ngo wumve kugiye kwe kumurenganya je nuvuga ngo buri muntu wese abashije kumenya uko yakira ibije nta gihunga afite akagira n'ubushobozi bwo kurekura ibigiye nta gahinda afite ubuzima bwaturyohera ntabwo ubuzima bwatubihira London people all over the world this is your boy Krezo G ariko kandi ni kagati kakuriye kugasiga kurana ubutohere umuzira gacuho inyana zisubiyiswa mpora mbibutsa ko ubuzima buzima bugira imizi mizima bityo ko na ukwiye kuba muzima mu bazima ahazima hazira ubuzima iyo uri muzima kandi ubigaragaza ukora subscribe kuri Vanti Motivations ukabana natwe mu biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho amakuru y'imyidagaduro mu buryo butandukanye imiziki abahanzi b'amafilime n'abandi biganiro ku burezi umuco n'ubundi busesenguzi butandukanye nta handi ubisanga uretse kuri Vanti Motivations icyo usabwa nta kindi nta mafaranga usabwa kugira ngo ubumwe mu bafatanyabikorwa cyangwa abagenerwa bikorwa bacu ba buri munsi no gukora subscribe gusa ugakora ku nzogera ugakora comment like na share ukaduha ibitekerezo byawe kugira ngo tujye tubana uyu ni umwanya tugiye kuganira ariko tukaganira biturutse ku kiganiro narangiranye n'umuntu hari umushuti wanjye twaganire nimugoroba numva nifuje kuganira n'abakurikira Vanti Motivations bitewe n'ikintu twaganiriye umuvandimwe wanjye rero cyangwa inshuti yanjye bintu twaganiriye ntekereza ko bishobora kuba ari ibintu rusange bishobora kuba kuri buri muntu wese hari igihe umenyana n'abantu mukaba inshuti zisanzwe cyangwa inshuti z'umwihariko igihe kikaba cyagera za nshuti zikarangira bwa bushuti bukarangira ugasigara uri wenyine so that's the case rero ku muntu twavuganaga inshuti yanjye rero mbwira ati nishimiye umunsi kuba nongeye kugira umuntu byibuze twaganira nkumva ko nishimye amatse se byagenze bite ufite kibazo ki arambwira nti rero tibyari byakubaho ko abantu bose baguhemukira ugasigara uri nyakamwe nta muntu numwe ugifite ku isi wo kwizera mbambwira ati bishoboka bite ko ushobora kubura umuntu numwe ku isi wizera arambwira ngo birashoboka nawe kandi bishobora kuba bikubaho ukaba wari inshuti n'umuntu let's say ko nge Krezo nari inshuti na Valence igihe kikagera Valence akampemukira agakora ikintu runaka abana kenshi sirutu nk'abasore dushobora gupfa amafaranga dushobora gupfa abagore cyangwa abakobwa yes n'abakobwa bishobora kuba ibyo bashobora gupfa ibintu abagabo iki niyo mu ngo abubatse nabo bashobora kugira ibyo bapfa ariko nta mpamvu n'imwe iriho yatuma urekura umuntu wigeze ushyira mu buzima bwawe ngo mugire inshuti ngo nuko hari icyo mudahuriraho so birasanzwe ko abantu dukwiye kuba turiho hari ibyo tudahuriraho kubera ko ubudasa bwacu nibwo butuma ibintu bigenda neza ubudasa bwacu nibwo bugira isi nziza so imagine uramutse ufite isi itatse indabyo zitandukanye zose indabyo ziri mu isi zose zifite ibara rimwe so uratekereza iyo si yaba ari nziza se ibaza abantu babaye babubaka kimwe inzu zose babamari zimwe bambara kimwe bareshya bavuga donc abantu ku isi bose bameze kimwe cyaba ari ikibazo so niyo mpamvu rero nkwiye kuba nje hakabaho nundi
utandukanye nanjye kugira ngo twuzuzanye. So muvandimwe wanjye rero namubwiye nti rero muvandimwe birumvikana ushobora kububabaye. Kubera ko wari ufite abantu urabarekura baragenda byitwa wenda ko bagukoreye nabi uretse ko nta n'inabi numva umuntu yagukorera yatumurekura umuntu mu buzima bwe. Impamvu rero ni iyihe ituma mvuga ibyo. Hari uburyo dukwiye kubaho bukwiye gutuma tubana na bose mu bihe byose. Ariko kandi bikanaduhuza na misiyo dufite buri wese afite kuri iyi si ariko tutazi ko dufite iyo mission. So dukeneye kubaho dute rero kugira ngo imibereho n'abandi ita ya mibereho ishobora kugira amakaraza tuyanyuremo ya makaraza ariko niba ngiranye ikibazo na Valence ubuzima bukomeze. Valence mutandukanye n'ikibazo cyabayeho. So, icya mbere ni ukumenya kwakira ibije nta gihunga no kurekura ibigiye nta gahinda. Je nuvuga ngo buri muntu wese abashije kumenya uko yakira ibije nta gihunga afite akagira n'ubushobozi bwo kurekura ibigiye nta gahinda afite ubuzima bwaturyohera ntabwo ubuzima bwatubihira. That's one. Icya kabiri ni ukumenya ko buri muntu afite misiyo ubwo ni intego niba ntibeshye ikinyarwanda cyanjye ntabwo ari cyiza cyane afite misiyo afite intego cyangwa se afite ubutumwa aha hano harakomeye bwo kurera abana no kuvura cyangwa se kuvuza abasazi yarangiza ntibigarukira aho nturera umwana gusanga kure ntunavuza abasazi gusanga bakire ahubwo ukishyura fakture z'ibyangijwe n'abana n'abasazi. Icyo gihe bizakorohera kubana na buri wese, bizakorohera kubaho wishimye unezerewe nta byacitse kubera ko uzaba wabashije kumenya kwakira ibije nta gihungure kuri bigiye nta gahinda, wabashije kumenya kurera abana, kuvura abasazi no kwishyura fakture z'ibyangijwe n'abana n'abasazi. So, ushobora kumbaza ngo umwana aje gute kugira konje ndu musore cyangwa umukobwa w'igishongore nabyo bita basireyi umwana jate ko ibyo by'umwana bije biti nta mwana afite cyangwa ukaza ko nta ntize ubuganga nize ubunyamakuru cyangwa se gushushanya cyangwa nkiga ibindi bwarimo gukora mu banke n'ibindi cyangwa umuyobozi ndaza kuvuza abasazi nte cyangwa mvure abasazi nte sinize ubuganga ariko it's very simple. Impamvu byoroshye nuko ukwiye kuvura abo ngabo wihereyeho kubera ko buri muntu wese arimo ibyiciro bitatu. Icyiciro cya mbere nakunze gukoresha urugero rwa Valence cyangwa reka Valence ushobora kuba Valence reka mvuge Crezo cyangwa reka mvuge Crezo. Hari Crezo w'umwana hakaba Crezo w'umusazi hakaba na Crezo nyirizina kandi abo bose bakaba bari muri ya image imwe ya Crezo mubona nge uri hano. So nge umubona hano nifite nga abantu batatu hari Crezo w'umwana hari Crezo w'umusazi hari na Crezo nyirizina. So, icyo ubukwiye kumenya ni ukumenya ngo ndi kumwe n'uhe Crezo mu gihe turi kuvugana kubera ko hari igihe ushobora kwisangamo ugasanga uri kuvugana na Crezo w'umwana hari igihe ushobora kwisangamo ugasanga uri kuvugana na Crezo w'umusazi hari n'igihe ushobora kugera mu gasanga uri kuvugana na Crezo nyirizina. So nakwifuje ko buri wese ahura na Crezo nyirizina kubera Crezo w'umwana na Crezo w'umusazi ntabwo ari ngombwa ko tuba duhura nabo. So ariko rero ubwo bushobozi kugira ngo bwishyiremo ni uko nawe ubuzi ngo ni ryari ndi nyirizina ari nge nyirizina ni ryari ntari umwana ni ryari ntari umusazi. So ibyo bivuze iki rero? Ibyo bivuze ko hari ibintu dukora mu buzima bidutandukanya natwe nyirizina. Let's say nakomeje kuvuga urugero rwa Valence ni umushuti wanjye noneho nkoze ikosa muciye inyuma. Crezo nyirizina ntago ibyo yakwiye kubikora nyine nyirizina njyewe ntago nakora ibyo. Ibyo bishobora gukorwa na Crezo w'umusazi kubera ko na Crezo w'umwana ibyo ntiyabikora
umwana nyine ntago ibyo ngibyaba bishoboye tuvuge ko ntukanye cyangwa se ndwanye ushizaye no na nibyamamare numvise biri gutukana bari ntago bari bo mujye mubabarira naho ubwo ni n'utwamamare duto twari tubarimo twari twazamutse tugatukana kuko umuntu mukuru nyirizina ntatukana aba we nyine nyirizina iyo rero utabashije kumenya kuvura umwana kurera umwana ngo uvure umusazi ngo wishyure fakture n'izibyo bangije bibyara ikibazo impamvu rero ari nk'uko dukwiye kurera abana niyi let's say ko ufite umwana muto cyangwa se buri family ahantu uri ufite abavandimwe ufite murumuna w'umwana w'umwaka umwe cyangwa imyaka ibiri wari wicariye ugiye kumva umva araje agukubisa ikintu mu mugongo uhindukira tandas ufite abari kwihorera cyangwa se kujya kurwanya wari ugukubise cyase kujya kwiproteja ariko ya protection atari protection yindi impu ahubwo ni protection igamije kugira ngo umuntu ugukomerekeje nawe umukomeretse akenshi niko tubigenze ariko icyo gihe ubikora gutyo ntagaba ari nyirizira niwe w'umusazi uba wazamutse iyo uhindukiye rero ugasanga ari umwana bigenda bite urakomeza ukanshe nawe ukajya kurwana na wa mwana cyangwa ahubwo uragaterura nyine kakagusekera nawe ugaseka ariko kakigisha inzira nziza ibyo biratujyana ku kintu cya gatatu kizadufasha kubaho twishimye no kumenya kuzingura inzoka ku gisabo kumenya kuzingura inzoka ku gisabo ni iki rero igisabo turakizi mu muco nyarwanda n'akamaro kacyo singombye kubigarukaho hano ariko kandi n'inzoka turayizi n'abemera iyobokamana bazi ko inzoka imana yayivumye ati nta kizu uzabonera mu bana b'abantu bajye bakubona bakandagura gatwe nawe nubacika bakubita akaguru karume so iyo rero inzoka yizingiye ku gisabo kandi cya gisabo ukeneye kugikoresha ntabwo uzafata ibuye ngo uhonde ya nzoka iri ku gisabo kuko ushobora kuriska kumena cya gisabo kandi ni mu muco nyarwanda igisabo dukwiye kukirengera ntabwo kimenwa ni mudakorwaho biragusaba rero ko ukoresha strategies zose ukazingura inzoka ku gisabo ukica inzoka igisabo kakirengera then ukabukoza ikintu kizima igisabo rero reka tugifate nk'umuntu ufite ikosa ikosa turifate nka ya nzoka yizingiye kuri cya gisabo so amafuti anzamo akanyizingiraho ibyo nshobora gukora bitari byiza wenda n'urukurikiye hano nshobora kubona narakore bitari byiza ubwo wenda ninje w'umwana cyangwa umusazi wari wazamutse akwiye gutandukana nanjye amakosa b'abantu muziranye inshuti zawe bakora ukwiye kuyatandukanya nabo ugahana amakosa ukarengera inshuti kuko inshuti ikwiye kurengerwa uko byagenda kose urumva ni inshuti nyine ugahana ikosa ukamura umuntu ikosa ukamutandukanya na cya kosa we ukamurengera so icyo gihe rero nugira ubushobozi ngo kwakira ibije nta gihunga ukarekura ibigiye nta gahinda ukagira ubushobozi bwo kumenya kurera abana kuvura abasazi no kwishyura fakture z'ibyo bangije ukagira ubushobozi bwo kumenya gutanduka kuzingura inzoka ku gisabo ukica inzoka igisabo kakirengera uzabaho wishimye kandi ubane neza na buri wese nubwo atari itegeko kubana neza na buri wese ariko abagukikije bazakubona mu ibyishimo icyanyuma rero ni ukutikunda kuko akenshi tubura ibyishimo muri twe tubura umunezero turenganya abandi kubera ko twabategerejeho ibyo twe tudashobora kwikorera cyangwa gutanga ndashaka ko umuntu ampa affection anyereka ko anyitayeho ariko se nge nitaye kuri bangahe cyangundana no urumusore ukundana n'umukobwa cyangwa urumukobwa ukundana n'umusore tebe kutampamagaye uyu munsi byagenze bidariko se we wamuhamagaye basi kugira ngo wumve kugiye kwe kumurenganya kutanyandikira kuza kuri WhatsApp ntunsubize ntiwandi kandi nawe uyiriho ntiwigeze ubikora so bivuze iki bivuze ko bya bindi twifuza ko abantu badukorera n'ijobokamana irabivuga tugomba kubanza kubyikorera niba ari ugukunda ngeneye abagukunda ukabanza ukikunda niba ukeneye abaguhamagara ukajya wihamagara afite telefone alo krezo bimeze umeze ute krezo ko mudu yawe ko atari nziza krezo wabaye iki
Krezo, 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 what happened to you? Ukivugisha. So nutegereza rero ko Valence azakabigukorera bizakugora. Banza ubyikorere, ariko kandi unakenera ko Valence abikora cyangwa undi wundi uzabanza ubikore nawe. Muvare bimeze bitse sava. Ejo nabazagisona bazata ariko krezo kwambaza uko meze buri munsi kubera iki ngiye ntashobora kubikora. So mukunzi wanje kwanyitaho kwa mpa gift kwa kora ABCD. Njewe hari ubundi biburi kingo mburi kingo mbikora. So twakire ibije nta gihunga turekura ibigiye nta gahinda. Turera abana tuvuza abasazi kandi twishyure fakture z'ibyo bangije. Tuzingura inzoka ku gisabo twica inzoka turengera igisabo. Ibyo dushaka badukorera tubyikorere mbere yuko tubye expecting abandi kubikora. Nitumara kubyikorera twumva ko twabishoboye tubikorere nabandi. Ibyo byose bizadufasha kubaho twishimye. Murakoze cyane. Yari Krezo Samuelo Habimana kuri Vanti Motivations. So nababwira gukora subscribe kugira ngo mujye muhora mukurikira ibiganiro byacu bitandukanye tubagezaho. Ciao.